Hari ibyo tura. Inyoni za hano inzara yarazishe ku buryo zisigaye zirya n'ibitoki se. Ariko nubwo narya inyoni iyi nyifashe nayirya. Ariko se ko mbona gihagutsera. Ariko noneho mfashe umujura. Noneho we nahita mumira nkahita ncira utwenda ubu none aha ngaha kanze nkwereke. Mufashe. Mufashe rwose. Titi. Yo. Banguka vuba boss, mana agiye kugenda kandi agiye twazabona amafaranga mu kwezi gutaha. Kanze man. Gira vuba. Wa mujura nimba uri na hano hafi. Kosha. Uyu mujura ari hano hafi kabisa. Ako se man wabangutse ukaza tukagendaho. Sha reka nze man, hari ibintu nawe mujyama hano bari kunyiba. Ngayo tuze tugende. Sawa. Shaka ndarokotse pe. Ni gushakishiriza handi pe. Ari mvyo wabangije pe. Shayi musi nashaka kubaburiza. Kito kikari kizara. Bu ndana n'umuntu hari. Basha uri murajye. Hakundi no murimo wawe urabaruyera. Urabaruye. Harya sha, nawe se ubundi ufite amaso pima ko murimo baruye buretse. Kanze none tubivugane neza. Harya ngo iki? Ubundi uyu murimo wawe urabaruye. Eh? Umva sha, wakubona wigize umubarozi w'imirima n'ibyo bikatura wagira ngo nibyo babaje n'ibyo bikweto wagira n'ibyo bakwikwi. Ase ubundi kambaze nkubaze. Ufite amaso pima ko murimo baruye cyangwa waje guteka imitwe? Ose imwe muhora mu ibitoki byo muri quartier buretse ndaje nkwereke. Umva sha twumvika. Ako sha, sureba ko ncitse, buretse n'utu twenda twendaje ndahita nutwika. Ako buretse ni ngufata. Mwe mwaranzengereje. Big G Rock na Young Grace The Beat Machine. Vayo hari ubwo disi njye mbona nawe umfatanya n'iminsi kuko umaze kuba kenshi wihiringuka nkukaneza bisi sheri naguhaye amape. Joe Blue, c'est moi. Amajino no kabisa. Vipi c'est moi. Man hari cyana nyine ngiye kuri hano hepfo gusa imwe mugiye he. Umva man twe tugiye kuraka amacu hano kuri raka. Ese amaji muracyabetinga? Twago twose man. Ahubwo man kambacike tusibye se man. Ahubwo ko ngiye mfite time noya ariko nareba Imana kamanze nibyo turaza kubona. Nta kibazo man. Kamwe gusa. Birashoboka ko Baby wawe yabatate kwiyumvamo, yeah, kuko niba yakwiryaho wenda wasanga yifitiye andi mahitamo. Ngiye kuri banke, wowe uze kuza gushyiraho amazi, nurangiza ujya kuri busheri hariya ruguru baguhereza inyama, ngenda acaho mvuye kuzana amafaranga mbishyura. Hanyuma dadi nakubaza ahantu nagiye umubwira ko nyine nagiye kuri banki, kandi nshobora gutindayo kuko ndaca no kwa Madarina. Wabyumvishe? Yego. Neza. Injira. Oh baby, bitese. Ni byiza. Kose ko barumva ari amatsiko mfite. Nabirenze. Ariko ariko tu narakumenyereye. Makuru meza chérie. Shara, ni meza pe. Ako we ubura kumfata neza kandi ninjye wazakugurira nka kuvana kuri ubwo butelefone nkagushiraho ku mataci meza. Asiyo ni telefone za Spark. Mataci nyine. Ahubwo uzambwira we nzagure nk'utumashini kabisa. Uzi ko utazi ni mashini? Ariko nawe ntukanze ibyo ugasanga utazi mashini. Okay, reka ibyo tubyihorere. Amakuru y'iminsi se. Shana n'indaho pe. Biragenda ariko nyine tu. Bamubona kabisa nyine buri ho mutikoraho. Sinikoraho ndahumura. Cyane. Nese uvuye he? Se chérie nyine neje gusura. Aho uko mba ngukumbuye. Ahubwo reka nkubwire ama story. Ngende ibya kugenzaga. Aho se chérie no kansebye. Nese nambwiye ko neje gusura. Nese ko nukuguze. Nukunze cyane. Ntacyo ibyo tubireke ngombwira ayo mastori twumve. Uzi noneho amastori ngufitiye. Ejo bundi ngiye kuzajya muri Amerika. Uzi akantu nzakuzana ariko ubundi nzakugurira mashine uri kumva? Kagira inkuru. Ahubwo mbwira n'ibindi ushaka we nzabikugurira. Ako chérie, buriya hari ikintu nshaka kukubwira. Urabona twaganiriye igihe kinini amagambo twavuze n'amastori. Aho chérie nashaka ko dukundana. Biri serious? Andi serious cyane ahubwo. Umva rero nkubwire, mbere yuko dukundana hari kondisiyo imwe yonyine. Apu, kondisiyo nazimenyeye iz'abajura, iz'abakozi, n'abandi benshi bose. Umva rero nimba warazimenyereye, iyo ngiye kukubwira ntabwo iruhije. Ahubwo si igihe uhereye cyose mu gusa akaba warangije ubungu wakaba wanayimbwiye. Umva rero nkubwire, suzi ko nakubwiye ko kondisiyo ari ntoya. Ngiye kuzana musaza wanjye mutoya n'agapeti k'imyaka 7 kagukubita inkoni ebyiri ku kibuno. Ubwo ntibumenye ko uri umugabo. Agapeti k'imyaka 7 ahubwo nagashaka nkubita 20 ahubwo nakongeza n'izindi ebyiri. Wowe ahubwo nigahamagara ivaho kaza. Okay, kanze nkahamagara. Gira vuba cyane rwose ubwo kamenye myanga si ubundi cyiza ari ukunkubita ndyamye ko kunkubita yicaye n'ikiye cyaba cyiza aho kandyamye buriya nibyo byaba byiza kagire vuba rwose. Rwose chérie ako gapeti nawe karahagera ko katinze. Dore ngako karaje. Peti ngaho gira vuba sha. Chérie uyu nguyu ugiye kunkubita cyangwa mutwaje ngo ariko nzi ko agapeti kagiye kunkubita katashuye muhini. Niwe. Chérie umwana ufite abdomino n'iminkanyari. Niwe. Chérie iby'urukundo tugiye musibye. Njye ntabwo nakemera kwicwa n'uyu muntu sibye niba iby'urukundo tugiye kubireka ntabwo ngiye kwicwa n'inkoni njye ndigendera iby'urukundo tubireka ndigendera. Ahubwo rese funga imiryango tukereke. Ngaho basi mumbabarire munkubite nta myenda wambaye kuko n'iriya myenda nayitiye kandi mumbabarire mungaburire basi inyama kuko maze iminsi myinshi y'igitoki gusa. Zibaho! Yesu Kristo w'Inyagatare uyu warabaho. Action. Nese wigisha ufite n'amaso apima ko umurimo baruye buretse kuwakubona ise wigira umubaruzi w'imirima ubwo bukweto wagira ngo upima neza muri Joe Blue amajino no kabisa vipi sema njya sawa gubani ya nakuchi maana je ugiye guteka akomeze neza mwana mwana biragenda mwana Ahantu ari mvuye bari bangije pe. Shari umunsi rero nshobora kubaburiza. Action. Hagira ngo nguki? Ubundi uyu murimo wawe warabaruye. Wakubona se wigira umubaruzi n'ubwo bukweto wagira ngo Action. Akusha, uzi ko wansuzugwe. Ariko ubundi no murimo wawe urabaruyera. Urabaruye. Action. Yeah.